uburyo bwo kwicara bashobora bagiye kujya kwiga bizatuma nta munyeshuri uhura n'imbogamizi zo kutajya kwiga kubera igiciro cyo kwipimisha kugira ngo turindire mana yo mu ijuru turengera intambara z'izi nzovu zishobora kuharwanira ibyatsi bikababara ibyatsi bikahabara kumva cyane. aha ngaha rero ngira ngo njyewe ikibazo impungenge nagize ni zimwe niba koko ibi bintu ibi bya rapid test bidakora kuki babipimisha bamwe right ndizera ko merewe neza nyine Kensi imfura yacu aho muri hose uyu munsi rero ndakubwiza ukuri haraba ikintu gikomeye cyane saa 8 haraba ikintu gikomeye cyane saa 8 uko mumbona gutya nako muri bumbone turimo kwakira intare ya Kanwa Rwabwiga muri bubone mbabwiye yuko ndakangurira mwese turi adversaire muze kureba TV1 abakinyi cyane cyane murebe ugiye kubazonga mushobora kuba mutari mubisobanukiwe ni nako tuzakira missile intercontinental ballistique nimara kuhagera nayo mu cyumweru gitaha ariko uyu munsi arashaka mbereka intare ya Kanwa Rwabwiga wazonza abantu bose Burundi bakifuza impamvu bakinye umupira yasohoka Burundi bukavuga bati umupira uragiye yagera ku butaka kugera ku kibuga cy'indege Kanombe shimira abakozi bo ku kibuga bavuze bati kumbe guhere Dar es Salaam baravuze bati nuyu nguyu kweri bavuga bati niwe ntare ya Kanwa Rwabwiga bavuga wisemwa no kuvuga ngo rero uyu munsi nibwo abari Bujumbura mushobora kuza gukurikirana mu kiganiro n'abanyamakuru kuri biro ya Gasogi muri Chic ewana muraza kubona byinshi cyane ubwo rero nguko uko biba bihagaze ngewe ndi hano ubu ngubu kugira ngo mbaze ibibazo ushaka byose ariko hagati aho ngaho mube mwitegura turakora akazi dukanda n'akanyenyeri n'ahariya barababibona na kode inyuma babibona akanyenyeri 142 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0055 nge nagafashe nk'indamutso ya mu gitondo iyo ntagakoze ni nko kuza ku kazi utiburosheje tugende ngiye kwaza ibibazo nyabure kumbaza ibibazo ariko bitangora gusubiza iyo byakugora urajya umbwita byangoye uramaze uko byifashe hirya no hino koko ngaho tugenda muri iyi nteko y'umuryango w'abibumbye tujye muri uku kwiziza isabukuru y'imyaka 75 umuryango w'abibumbye umaze ushinzwe numvisemo ibintu biri kugaragara hagati y'Ubushinwa na Leta Zunze za Amerika nta bitandukanye n'ibyo twaganiye ku munsi w'ejo Trump akomeje gushinja Ubushinwa ko aribwo bwakwirakwije icyorezo cya COVID-19 ko ari nabwo bwakoze iyi virusi ya corona nyine ikaza gukwirakwira ahantu hose igatuma abantu bapfa ko bugomba kubiryozwa uko byagenda kose bubi na bwiza Ubushinwa nabwo bakaba bati no mwe muri kujijisha mwanze kwita ku bantu banyu barwaye corona bari gupfa bari kurimbuka mugashaka kutugira nka buke mise mushaka kuduhekesha ibibazo byanyu kandi corona kugeza ubu ni icyorezo cyagwira isi ntawe uzaho cyavuye mushaka no kwemwe mwagikoze mu ngabo zanyu tinange muzabiryozwa okay ibi ndabyumva ibitwereka politiki iri nyuma ya corona mbere na mbere bitwereka politiki iri inyuma ya corona ko kugeza uno munsi wa none iyo urebye uburyo abanyamerika bashatse no kuvuga ngo uribuka igitutu Theodoros yari afite bivugwa yuko ngo yakingiye Ubushinwa ikibaba ariko Theodoros akavuga ati rega Tedros nako mutabo Theodoros akavuga regard njewe twatanze amakuru ashoboka kandi tuyatangira ku gihe twayamenyeye ariko ntago mwigeze mubiha agaciro nk'abanyamerika dore ingaruka zabaye nizi ngizi uyu munsi wa none rero Trump yagaragaje kwitwara nabi mu guhangana n'ikibazo cya COVID-19 icyaduka urabyuka ko yarabaze no kwanga kwambara agapfukamunwa uribuka ibyo avuga ati ibintu ni fake mureka abantu bajye ku kazi bakore ibi nta kirimo this is Chinese hoax n'ibindi nk'ibyo ngibyo uyu munsi wa none aravuga ati corona ishobora kuba ari bimwe mu bintu bizamushegesha mu kwiyamamaza cyangwa biri mu kumushegesha bitewe n'uburyo yabifashe aha rero agomba gushaka byanze bikunze scapegoat uwo yikoreza imitwaro ye yose n'ugomba kugaragara yuko ari we nyirabayazana ikibazo akakiyambura ikibazo Trump afite ngiki rero Trump afite ikibazo gikomeye he will never face the problem ntabwo azifuza kureba ikibazo ngo agitumbire neza azashaka ntabwo ajya ahangana n'ikibazo
ahubwo ashakisha igihe cyose yifata nk'umutagatifu, yifata nka senti, nta gishobora kumuturukaho, ntashobora gukosa, igihe cyose ashaka kuba bitwerera. So you cannot, ntabwo bishobora kubaho mu gihe ubona ikibazo gihari ugashaka kugikwepa, ugikwepera hano. Icya mbere, ibi ngibi bizateza umubano mubi nubwo utari uhari mu buryo bufatika, umubano mubi hagati ye n'igihugu cy'Ubushinwa. None akatore icyorezo cya covid ntabwo ari icyorezo gikwiriye gukinishwa mu buryo muri politiki, kuko mu by'ukuri niba kibangamiye isi, ubukungu bw'isi bukaba bwarapfukamye, global supply chain ikaba ifite ikibazo, kubona abantu bakabaye bafixing iki kibazo aribo bajya guterana amagambo nk'ayo ngayo, it's like betraying the world. Ubwabyo biteye isoni n'agahinda. Ni ibintu ubona bigayitse. Niba bavuga ibintu nk'ibyo hagati yabo, ubu inzirakarengane zishwe na covid zo zivuga iki? None se ugende kuri uko guterana amagambo kuri hagati y'ibihugu binakomeye, nta mpungenge ufite ko byazatuma ibyari bigiye kugerwaho ku gukora urukingo wenda n'imiti yahangana na covid-19 binanirana? Uti kubera iki? Ariko Amerika yanze kujya mu bihugu bifatanyije hamwe mu gukora urukingo. Yego, yavuze ko iri gukora yonyine. Ikindi, urabona ko Ubushinwa hari urukingo barimo gukora ngira ngo rutangira gukoreshwa muri za Indonesia, ariko rugiye kugera kuri faze ya 3, bivuga ko ari nayo ya nyuma, kugira ngo noneho rube rwakwemerwa. Dushobora no kwemerwa vuba aho. Yes, Uburusiya bufite ibyo bwavuze, kandi ubonye ko MS nayo yabivuze, bivuga ati ibintu bishobora kuba ari sawa. Ariko Amerika yo kugeza ubu ntabwo itangaza aho igeze. Nshobora gusubiza nihuse. Ni ukuvuga ngo hari ikintu ugomba kumenya. Ibi bintu gushakisha the superiority cyangwa se imbaraga zidasanzwe no kuba hejuru y'abandi, kuba igihangange, bishobora kugaragarira mu gushaka nk'ibisubizo byananiye abandi ku isi. Uzi ko ubu ngubu igihugu cyavumbura urukingo rwa covid-19 bitewe n'imbaraga iki cyorezo gifatwanwa ku isi yose, icyo gihugu gishobora kuza mu bihugu by'ibihangange. Ubwo rero kuvugwa imyato n'ubwo buhangange n'ibindi, ibihugu birabirwanira, noneho bigahinduka politiki. Niyo mpamvu ugiye nkubwira nti politiki ziri inyuma ya covid-19 ushobora kumirwa, cyane cyane ninde uzavumbura umuti, uyu nguyu tuzawanga, bizagenda bite, yegereye, ni mwebwe mwakoze ibi, sinzi ibi n'ibi, mwaduhisha amakuru ibi n'ibi, nuko bikaza bigahinduka politiki. Ariko ni bande babihomberamo? Cyane twebwe mama, twebwe inzirakarengane. Ni nayo mpamvu usaba Imana yo mu ijuru kugira ngo iturindire. Mana yo mu ijuru, turengera intambara z'izi nzovu zishobora kuharwanira ibyatsi bikababara, ibyatsi bikahawe, kuko icya mbere we are suffering the most, ubukungu bwacu, kandi bariya nibo duteze ibiganza ku buryo bwose, bwaba ari agakiza k'urukingo, byaba ari amafaranga kugira ngo tuzahure ubukungu. So nabonye abasenyeri gatolika bo mu Butaliyani bohereza u Rwanda ibikoresho bifite agaciro ka miliyoni zirenga 220 byakiriwe na Minisitiri w'Ubuzima ku munsi w'ejo. Yes, ariko hari ikintu kimwe nanone kinakomeye, ntazi yuko abantu bagomba kubigerageza bakareba, bakitegereza. Kugeza uno munsi wa none ikiguzi cyo kwipimisha covid kiri hejuru cyane. Yego, nkubwiye ibyo kugira ngo tuze kugera ku kiguzi kiri hejuru cyane. Byakabaye byiza burya kibaye cyoroshye, na buri muntu ku giti cye yafata nkuko tujya kwipimisha izindi ndwara. Ni ukuvuga ngo ikiguzi cya assurance ikaba yakora. Uyu munsi wa none kwipimisha covid hari igihe assurance idashobora kubijyamo, nta nibwo birimo. Ahubwo urumva ni cyambere, ni ukuvuga ngo nkuko twipimisha wenda umuvuduko w'amaraso, uko bawupima, nkuko tujya kwipimisha diabete kikaba kiri hasi, nkuko dushobora abantu bajya kwipimisha VIH sida, ugasanga igiciro kiri reasonable, igiciro cya covid gikwiriye kumanuka. Cyangwa se numvise yuko nicyo kibazo mfite ngewe, hari ibyitwa niba ari PCR, bapima bakabanza kureba za DNA, RNA n'ibindi nk'ibyo bakareba, ariko hari n'ubundi buryo bwa rapid test. Kuki butaba kuko turaga uyu munsi wa none bwaremewe amakuru ufite, hari ibitaro bibukoresha no kwa nyiri nk'ayo bishobora kuba babemera, ariko ntibaguha certificate kuri covid free, baguha akantu kayero kavuga bigaragara ko upimisha. Ubwo buryo rero bisa nkaho batabwemera ngo ko bupima igikote cy'iyo virusi, ariko bikaba bwagaragaza ko iyo virusi uyifite. Ariko nge ntekereza yuko bukwiriye kwemezwa
kandi harimo n'abakozi abakozi ba minisante nibwo bakoresha bapimwa. ahubwo hari ikindi kibazo kinakomeye niba abakozi bakora mu by'ubuvuzi bakoresha ubwo buryo bwa rapid test bushobora kuba nabwo bukaba ari efficace. ni efficace byose ari ibyo ngibyo reka twumvikane babwemeze rero n'abandi bakoresha kwa muganga benshi n'abari mu nzego z'umutekano barabukoresha my dear, burahendutse ni $7. Uyu munsi wa none niba umuntu yishyuye $50 ni amafaranga menshi ku munyarwanda, kandi ayo madolari ukabazongera niba ushaka kugira ikindi ukora ukazongera kuyipimisha, urumva kongera kuyatanga nyuma y'amasaha ngaho, nyuma y'iminsi 3 kongera. Ni ukuvuga ngo uri umuntu wari ugenda amafaranga yazagushiraho wipimisha. Rero ngiye ndisabira leta y'u Rwanda na minisante nibaveyo bavuge yuko rapid test itemewe mu Rwanda, itari efficace, bayice, ntibazongeye kujya n'abandi banyarwanda bahemukira ngo bayipimisheho, cyangwa se bemere tuyikoreshe twipimishe kugira ngo bamenye ko dufite financial kwagamayazi. Uyu munsi wa none reka nkubwire, no reka mugende ikinyica abanyamakuru bacu ntabwo bakora ubushakashatsi, ni mugende mushakishe murebe kwizo rapid test zidakoreshwa hamwe mu baganga muri minisante. Kuki twebwe bataziduha ngo tuzikoreshe? Icya mbere ziri cheap, icya kabiri barazemera ko nabo bazikoresha abantu. Ikibazo rero ubushakashatsi washaka gukora bwimbitse ku bijyanye na covid ntabwo ayo makuru wayahabwa. Amakuru burya dutegekwa gufata yo baduhaye, ntabwo ari ujya kubaza wowe ku bigenda ibyo ngibyo. Hari igihe bishoboka, ariko noneho icyo tuvuga ni ukureba ikiguzi cya covid ko cyamanuka mu buryo bwo kuyirwanya, ku buryo n'abantu bwabo bafata izo ngamba kabana kwipimisha, minisante bikayorohera gupima abantu benshi ku giciro kiri hasi. Ubu uyu munsi wa none ikiguzi cyo gupima abantu, ese aba bantu bagenda bafata bagapima bakoreha amasaha bapima bakareba barabishyuza? Ahubwo kugira ngo usubize icyo ngicyo ndagendera ku kibazo cyabajijwe n'umuntu bakamusubiza mu nyandiko bagahita bagikuraho. N'umuntu witwa Andrew Shyaka yarabaje kuri Twitter ati ese kwa gupima abantu biracyakorwa? Kwa kuri twumva abantu bahuye n'abandi, abantu bafashe ku isoko, baramusubije ngo birakorwa ariko abantu bashishikarizwa kubyishyura. Niba warahuye n'umuntu ushaka kuba afite covid bakubwira kwishyura, icyo gisubizo bari bagitanze cyanditse kuri Twitter, cyanditswe na Rwanda, iki kigo cy'ubuzima, Rwanda Biomedical Center. Noneho hashize umwanya ko abantu bahise babihererekanya ku mbuga zose, barabihindura bavuga ngo turabapima. Ubwo se igisubizo cyatanzwe mbere si cyo cy'ukuri? Anyway, ntabwo ndi bujye muri ibyo. Ubashatse kuvuga iki? Shatse kuvuga niba gupima abantu kwa kundi bafatwa abantu bagapimwa bishobora kuba bitakiri gukorwa nk'uko byakorwaga mbere, ikiguzi cyo gupima kiri hejuru kuko umuturage ngiye impamvu navuze inshyigikiye yuko tugomba gufashwa tugakoresha ubu buryo bwa rapid testing. Icyambere burihuta, iminota 15 wonyereza rita, kandi nabibajeho Dr. Sabe mu kiganiro warabyumvise, avuga yuko nibyo bakireba ariko n'uburyo nabwo bushoboka. Uyu munsi wa none kuki bukoreshwa kuri bamwe mu Rwanda abandi tugakoresha ikiguzi gihenze? Why? Uburyo bwakaye bukoreshwa ku bakerarugendo, kuko ubu nk'umunsi ibintu biramunga ubukungu ku buryo bukomeye. Urugero, umukerarugendo uri buze aratekereza amafaranga ari bwishyure gukampinga, urabyumva, atekereza amafaranga ari bwishyure yo kwipimisha covid, aracika intege. Ariko hari iriya rapid test y'amadolari 7. Niyo mpamvu nkubwira nti ibintu bya covid rimwe na rimwe biranshaka. Mu by'ukuri hakwiriye kurebwa uburyo buri effective bwatuma abantu benshi bapimwa kandi buri cost effective. Size niba unyumva ahangaha ndi gukumva cyane. Ahangaha rero ngira ngo ngewe ikibazo impungenge nagize n'izimwe, niba koko ibi bintu ibi bya rapid test bidakora, kuki babipimisha bamwe? Niba kandi bidakora, kuki babikoresha kuri abo bantu ntibaba bahemukiye? Bigaragara yuko bikora ariko badashaka kubirekura. Minisante, come up my dear, nimuze mutubwire, kuko at the end of the day we are suffering the most. Ibyo ronguko ndabona Dr. Sabe adukurikiye, ari kuba ati nshobora gutanga commentaire, ndumva twanamuhamagara. Kwe dukeneye waduha ubusobanuro bwimbitse, unamumpe mubaze fastly, ko ndashaka mubaze kuri icyo kintu. Nta kindi mubaze kuko igiciro cyo gupima covid kiri hejuru, kandi hari uburyo bundi buhendutse nzi yuko ari abantu babukoreshaho. Niba bwemewe kuki batabureka twese tukabukoresha? Biba ibyo ngibyo mu kuri kw'Imana, ngewe ndi mu bantu ba mbere bajya bipima buri cyumweru.
nibyo kabisa. absolutely. Ariko uratekereza ugasanga amafaranga atangwa ni menshi, noneho hari n'ayandi bakongeraho ageragira ngo mu bihumbi bitatu ngo yitwa ni bitatu birenga ya service n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Allo? Oui, mwaramutseho Dr Sabin. Mwaramutse neza. Turabashimiye cyane kuba mudukurikiye mukanatubwira ko mushaka kugira icyo muvuga kuri ibi turimo kwibaza. Hanyuma wende icyambere nababaza, izi rapid test zirakoreshwa hano mu Rwanda? Murakoze ko mu mwanya n'ikiganiro cyiza mufite n'isesengura. Izo rapid test navuga ko nishya ziri kuza mu buryo tukiri kureba izikwiriye kuba zakwirakwizwa. Zagumye kuvugwa kuva muri cya kiganiro twagize na mbere yaho, ariko bura zibamo amoko abiri. Hari rapid test ipima niba umuntu yarahuye na covid, izo no kuva mu kwezi kwa kane zari zihari, ariko mu by'ukuri nta kintu ziba zimaze kuko zireba nk'abasirikare umuntu yakoze igihe yaba yarigeze guhura na covid, kandi icyo twe twifuza kureba ubu ngubu ni umuntu waba ufite ubwo burwayi ashobora no kubwanduza abandi. Kumenya ko umuntu yahuye nayo ntacyo bitwaye nabyo yaranayikize, kuko bigaragaza abantu bamaze gukora ubudahangarwa uko bangana. Iyo wenda tuzagera igihe cyabyo. Iyi rero muvuga yitwa antigen rapid test, ni nayo ubu turi gushakisha. Zagiye zisohoka ariko ugasanga nk'izaje mbere zari zifite precision cyangwa se uburyo bwo gutanga igisubizo bwizewe bwa 30%, haza nyuma za 50%. Uburyo tumaze gukoreraho ubushakashatsi igerageza yarangiye hashize nk'ibyumweru 2 cyangwa 3, ifite igipimo cyo kwizerwa cya 82%. Hari indi dutegereje nayo gukoreraho isuzuma rya nyuma icyo bita internal validation, uko wayikoze mu ruganda hari ibyo atubwira, hanyuma natwe tukareba mu by'ukuri iyo tugejeje aho dupimira niba koko igisubizo duha ukigereranije na cya gipimo kizwi nka PCR kireba uturemangingo ese birahuza bite. Iyo rero yindi ya kabiri twizera ko izanaba ifite ibipimo biri hejuru cyane, birakekwa ko izaba iri hejuru ya 90%. Tuyitegereje mu mpera z'uko kwezi, nitumara kuyemeza tukabona yuko ishobora kuduha ibyo bipimo byizewe kuri urwo rwego, niyo tuzatangira gukwirakwiza muri rusange. Iyo ya 82% nayo ntabwo ari bibi, ariko ubu twari tugiye kuyikoresha ahantu hake, nibura tukageza nko ku bantu barenga nk'igihumbi, tukabona kwizera ko nayo yakwirakwizwa. Nibyo rero ngira ngo mwaganiragaho, tukaba twizeye ko nko mu ntangiriro z'ukwezi kwa 10 izi za rapid test zizatangira gukwirakwizwa ahantu hose, zikunganira test ya PCR nk'uko mwabivuze. Iragoye, irahenze, na laboratoire kuyikora n'akazi kavunanye cyane. Ibyo bintu bibiri rero bizakomeza gukoreshwa icyarimwe, ariko nk'uko ubyumva imwe igura $5 hagati ya 5 n'10 rapid test, hanyuma antigen PCR iyi mwavugaga ngira ngo u Rwanda ruri mu bihugu ku isi bigurisha make iyo yishyuza abantu, kuko na leta bayashyizemo uruhare rwayo $50. Ariko si urese wayigondera Dr. Ariko n'amafaranga menshi birumvikana, nta nubwo dutekereza ko izakomeza gukoreshwa ku buryo ku bantu benshi umuntu biba nkaho tujye kwipimisha malaria cyangwa sida. Murabizi nayo kiriya gipimo cyayo dukoresha rapid test kuri ziriya ndwara zindi. Nta hantu ubundi ku isi byigeze bibaho ko PCR test ikoreshwa mu buryo bw'abantu benshi cyane nk'uko nguko turi kubikora ubu. Ni ikintu kidasanzwe, nayo mpamvu tugenda dusa nk'abayigabanya tugana kuri izo nyine ziri hafi gukwirakwizwa. Yego Dr. Tugize imana turanababonye, reka mbabaze ikibazo kimaze iminsi kisirikira hirya no hino. Umuntu yarabaje kuri Twitter abaza n'ubundi RBC iramusubiza, yibaza niba ya test twajyaga tubona abantu bapimwa ikivunge arimo gukorwa, kuko bari bagende nko ku mibare iri kugabanuka y'abantu ibi bipimo biri kuvuga muri iyi minsi. Hanyuma RBC imusubiza kuri Twitter ko uwahuye n'umuntu ufite covid cyangwa se ukekwaho ashishikarizwa kwipimisha kandi akiyishyurira, bimaze umwanya muto bikurwaho.
ubundi bimeze bite? Abaturage barasabwa kwipimisha bakiyishyurira, abo muketse barapimwa bakiyishyurira, kuko murabashishikariza kwigumira mu rugo, baba bati guma mu rugo niba wikeka ubwo bizaba bigenda ukundi, bimeze bite? Ndagira ngo nsobanure kuri icyo kibazo kuko nanjye hari abakimbajije kuri Twitter ejo nabasubije. Igisubizo rero ni iki ngiki. Ubundi mu gupima ibyorezo no kurwanya ibyorezo, umuntu wahuye n'ufite uburwayi arashakishwa agapimwa kugira ngo ye gukomeza kubukwirakwiza ariko anavurwe. Ibyo ni mu rwego rwo kugira ngo turinde abaturage muri rusange, public health measures. Hakaba n'undi wicara akavuga ati ariko njye ndumva mfite ubushobozi kandi ndumva ku mpamvu zanjye ndashaka kuba ntekanye, reka njye kwipimisha. Hari ushaka gukora ingendo. Abo ni nabake cyane, nakubwira ko bari munsi ya 1% y'abo dupima buri munsi. Abo ni nabo basabwa kugira ikiguzi bishyura kuko icyo gihe bari ubushake bwabo, ntago biba byaturutse kuko bakurikiranwa mu buryo bita tracing. Ibyo rero byo gupima abantu tugashakisha nabo bahuye nabo ntibyigeze bihagarara, nta nubwo bizanahagarara. N'uyu munsi tuvugana biri gukorwa. Icyagaragaye mu cyumweru gishize cyangwa bibiri nuko imibare y'abapimwa mu by'ukuri yagabanutse, aho bishingiye natwe hari ubundi ntabwo tugenda ngo dupime tudafite icyo twahereyeho. Twapimye amasoko, dupima mu muhanda, dupima abagenda, dupima mu midugudu itandukanye yari iri mu kato. Imibare irazamuka cyane y'abo dupima. Ubu buri byumweru bibiri dusubiramo tugakora icyo nakwita massive test, gupima abantu benshi cyane icyarimwe. Mushobora no kongera kuzabibona muri iyi minsi ko iyo mibare igenda izamuka bishingiye kuko hari icyo twabonye, hari abahuye n'abafite ubwo burwayi, hari ndetse naho tuba tugeze igihe cyo gusubiramo bwa kabiri, nko mu mihanda tukongera tugakora indi nshuro ya kabiri. Ibyo nibyo bigena imibare y'abapimwa buri munsi. Ariko byumvikane umuntu wahuye n'ufite covid agomba gukurikiranwa agapimwa kandi nta kiguzi agomba kwishyura. Hanyuma Dr. iyo tubona imibare iri gutangwa muri iyi minsi na Minisiteri y'Ubuzima, tubona ko ubwandu abantu bandura ni bake ugereranije n'abari gukira, umuntu yakumva ko turi kujya heza, ibintu bishaka ko biri kujya mu buryo. Icyorezo rero nta umenya uburyo bwacyo niyo kitwerekeza, ibintu birahinduka, ariko akenshi bituruka ku myitwarire yacu nk'abantu kuko nitwe nyine tugendana nacyo. Ikindi binaturuka mu by'ukuri y'aho twapimye n'abo twapimye, kuko ubundi tugira ibyiciro bibiri by'abakozi barwanya icyorezo. Hari abashakisha ahantu hari ibibazo, hashobora kuba hari uburwayi, tubita disease detective. Hakaba abandi bakurikirana ibyo bipimo, hakaba noneho n'abashakisha bahuye nabyo. Rero mu by'ukuri iyo abantu bagenda, iyo tubona ubuzima bukomeza buri munsi, ntabwo tuba twizeye yuko ibintu byatunganye kugeza igihe babandi baturebera niba nta kibazo aha n'aha batubwiye bati ariko mu isoko ry'aha n'aha hakwiye gukorwa ibipimo. Ntabwo bambara udupfukamunwa, baregeranye cyane, wahajya ibyo ubona nibyo bikwereka ishusho y'icyorezo y'icyo. Uyu munsi rero ntabwo nagabanutse kigiye gushira, ahubwo ni ukugenda dushakisha aho handi hashobora kuba hari ibibazo, ibipimo byahakorwa tukaba aribwo dusubiza icyo kibazo barumbajije. Turi kumwe na Kensi hano rero mu kiganiro, nawe arashaka kuvugisha Dr. Waramutse Kensi? Mwaramutse Dr. Amakuru ni meza. Ndakubaza ibibazo byihuse bibiri ariko ntekereza ko biri scientific. Tuzi neza yuko iyo umuntu akeneye oxygen kugira ngo ubwonko bukore neza n'ikindi cyari cyo cyose gikore neza mu mubiri. Ariko iyo urebye umuntu uburyo enforcement yo kwambara agapfukamunwa ikorwamo, rimwe na rimwe ntekereza yuko abantu birengagiza n'akamaro ka oxygen mu mubiri. Hari igihe umuntu niba ari mu modoka ye, ndashaka wenda ubivuge nk'umuntu w'umuhanga kugira ngo n'abandi wenda babyumve abinforcinga amabwiriza. Umuntu yambaye agapfukamunwa ari mu modoka ye wenyine, ugahagarika umuntu akakubwira ngo kuki utambaye agapfukamunwa? Eske imodoka niba ifite covid, impamvu kwambara agapfukamunwa ni ukugira ngo utanduza abandi cyangwa utandura. Ariko mu gihe uri wenyine kandi uri mu ntera udashobora guhura n'abandi bantu, mfasha urugero rw'imodoka, kuko ni necessary ko umuntu atwara imodoka ye ifunze ibirahure, irimo AC, yambaye agapfukamunwa ari wenyine mu modoka ye.
barakibazwa ngira ngo tugihere mu buryo urabivuze uti by'ubushakashatsi n'ubuvuzi agapfukamunwa kambarwa nyine kugira ngo niba hari uburwayi ufite utabwanduza abandi cyangwa se niba hari abandi babufite batabukwanduza uri wenyine aho waba uri hose waba mu modoka waba mu nzu yawe waba wicaye ahantu ugiye gutekerereza ibyawe ku giti cyawe nta mpamvu yo kwambara agapfukamunwa ariko wishyire mu mwanya w'umuntu ubikurikirana urwego rwa enforcement polisi barakubaza bati uvuye ku biro byawe hano i Remera werekeje kuri sitasiyo ugiye gushyira amavuta mu modoka yawe hari iminota umwe cyangwa ibiri wari wambaye agapfukamunwa aho wari uri ugakuyemo urakabitse ubwo ikibazo cyanjye ngize cya mbere nk'umuganga ni uko ka gapfukamunwa uragakorakora urakabika wongera ugafata aho ni naho igihe hampangayikishije urongera uze kugasubizaho nusohoka muri ya modoka yawe ku giti cyawe ugeze aho uviramo izo ngendo ugenda ugashyiraho wongera ugakuraho niho gihe hanteye impungenge ni naho ntekereza ko ushobora no kwiyanduza cyangwa agapfukamunwa umumaro wako ntube ari wawe no kukurinda ahubwo waba ari ukwereka ukora enforcement ariko mu by'ukuri aho uri wenyine uri umuntu cyangwa uri mu muryango wawe utashye twebwe mu rwego rw'ubuvuzi cyangwa mu rwego rwo kurwanya ibyorezo simbona impamvu ukwiye kuba ukambaye icyo gihe uba ushaka kukambara ngo ukereke ukareba ntabwo ukambaye ukakurinde cyangwa ukarinda undi sinzi niba iyo logike yanjye uyumva logically nakumvise ariko hari abantu nanone usanga arabikora nyine kugira ngo baze kubona ko agafite hanyuma nagera n'aho batabona ko agafite ariko hakenewe kuba akambaye ahubwo anakihorera icyo gihe rero ngira ngo uruhare runini wari ukwigisha abantu ese agapfukamunwa ni akanjye cyangwa ni aka polisi hanyuma dogita urakoze kuri icyo ikindi kibazo gikomeye ntubona yuko agapfukamunwa gashobora kuzateza ibibazo bikomeye cyane by'ubuzima kurusha wenda ibisubizo urugero ibice binini by'icyaro abantu bakoresha agapfukamunwa ntibakurikize amabwiriza yatanzwe namwe yuko byibuze kambarwa amasaha runaka kakaba wenda kajugunywa gafurwa igihe runaka ugasanga agapfukamunwa kabaye nk'icukiro kandi umuntu agashyize aruvuga ngo karamurinda aho ntibyaba ari ukwambara agapfukamunwa gusa tutareba akamaro gafite mu bijyanye n'ubuzima iki kintu uvuze nanjye kijya kimpangayikisha iyo mbonye uburyo isuku y'udupfukamunwa ahantu henshi bigenda cyane cyane mu giturage niba rwo rugero umuntu yafata reka nguhe urugero rw'ibyo niboneye ku giti cyanjye abantu bakora nko kuri za shansiye ahantu bubaka absolutely niho usanga udupfukamunwa usanga dushobora kuba ikibazo kurusha uko tuba igisubizo si n'ibyo gusa hari naho unumvise ngo umuntu aragafata akaba yagatiza n'undi ati ngiye ku isoko kantiza akagahungura yarangiza akakambara ibyo rero si na covid ubwo ngubwo twirinze ahubwo turi kwikururira izindi ndwara izo mpungenge ugaragaza nanjye turazisangiye ahubwo dufatanye kugira ngo tubyigishe abantu niba ushobora kumesa umwenda wambaye ukuri ku mubiri kuki utamesa agapfukamunwa wambaye kakuri ku munwa no ku mazuru ariko ikigaragara isuku yo ku mubiri mu banyarwanda nubwo dufite kampanye yo guhora igihe cyose tubakangurira kugira isuku yo ku mubiri usanga isa nkaho ubwayo irimo ikibazo nibyo ndetse n'indwara nyinshi tujya tuvuga ngo 40% y'indwara dufite muri rusange tutanavuze covid zituruka ku mwanda w'abantu ku giti cyabo tugize isuku 40% y'indwara twazikuraho tugasigara duhanganya 60% zituruka ku bindi bitari umwanda ako gapfukamunwa rero iyo gakoreshejwe nabi katubera ahubwo ni nk'inzira y'indwara yoroshye kutwinjira mu myanya y'ubuhumekero
kurusha uko kaziturinda. Ariko reka mvuge n'icyiza cyabyo, tutavuga ibibi gusa. Agapfukamunwa buriya kuva katangiye gukwirakwizwa mu Rwanda, mu mibare dufite y'indwara z'ubuhumekero tubona hari zagabanutse. Ibyo nibyo nka grippe zaragabanutse. Zaragabanutse. Grippe ngira ngo ntabwo abantu benshi bakibona abantu bafite grippe cyangwa se nuko bafite agapfukamunwa ntitubibone. Ariko abantu banduzanya indwara nyinshi n'igituntu, buriya agapfukamunwa katurinze kwanduzanya igituntu ahantu abantu bakorera. Imibare turayifite birabigaragaza. Bura nitumara kubona urukingo tuzagakomeza. Simpamye ko reka mvuge urukingo n'agapfukamunwa, izo mpaka nazo zirahari mu bashakashatsi tumazemo iminsi dukorana nabo, twibaza ngo ese hagati y'agapfukamunwa n'urukingo ni iki gifite akamaro. Mu by'ukuri agapfukamunwa gashobora kuba gafite akamaro cyane ku rwego rusange kurusha n'urukingo ku mpamvu ngiye gusobanura. Iya mbere, urukingo ruri gukorwa, inkingo ziri gukorwa ubu ngubu hari nk'enye zimaze kugera ku cyiciro cyiza zigiye no gusoza. Bose intego ni uko rwaba rukora nibura 60%. Iyo niyo ntego fatizo. Nta n'umwe uvuga ngo turajya mu 100% kuko bazi ko bigoye. Ese buri rukingo nta nubwo ari 100%? Ntabwo ari 100%. Okay. Kuko nta uzi uko umubiri w'umuntu ukora iyo utewe urwo rukingo. Abantu bagira abo wakira ibintu mu buryo butandukanye. Nibyo bita immunogenicity. Iyo baguteye urukingo wowe ushobora guhita ukora abasirikare bakurinda byihuse mu kwezi, mu mezi 2 cyangwa mu byumweru. Hari undi utazanabagira cyangwa baze batanafite ubushobozi buhagije. Icyo nicyo kibazo cya mbere cy'urukingo. Ntabwo ndi guca intege ndababwira ukuri. Okay. Icya kabiri, urukingo ziri gukorwa barazikorera ku bantu 1000, abenshi ni 30,000. Uru rukingo tuzaruha abantu nibura miliyari tuvuge 2. Aha mu Rwanda turavuga nibura miliyoni 3. Abo bantu niba twarabonye 30,000 icyo urukingo rubamarira, tukaba tuzaruha miliyari 2. Ntabwo uzi ko ibyabaye ku bantu 30,000 bizasa n'ibyabaye kuri abo bana, kuko bafite uturemangingo dutandukanye, bafite ubuzima n'imibereho itandukanye. Hazabaho gukurikirana uko urwo rukingo rwitwara mu mubiri wabo. Okay. Icyo rero nta n'umwe washyira akaboko ngo akavuga ngo bizakunda, bizakwira bose, bizagirira umumaro abantu bose. Nanubwo hari inkingo tumaranye imyaka irenga 10 tutaramenya neza ibyazo niba umubiri w'abantu ukora ubudahangarwa uko bikwiriye. Ibyo rero bigatuma urukingo nubwo dutegereje ntabwo ruzaza ruzanye ibisubizo by'ikibazo burundu. Agapfukamunwa ikiza cyako upfa kuba wakambaye neza, n'undi akambaye neza, ushobora kwegera 100% mu kurinda ko iyo virusi ikwirakwira. Ariko si impamya ko urukingo ruzaza ngo twumve ngo rwasohotse udupfukamunwa tujugunye hejuru. Aho numvaga bavuga ngo bazaduterera hejuru nko muri graduation. Ibyo siko bizagenda. Tuzabikenera byombi igihe runaka, kugeza igihe twizeye ko covid imaze kugenda. Hanyuma Dr. Ndakumva. Ndashaka nibarize mujya monitoringa noneho n'ibijyanye wenda na cohabitation y'ino virusi, kuba wenda genda icika intege, kuko kameme iyo urebye ugasanga birashoboka kuba ko umubiri abantu ubwayo bayandura bakazagera aho ngaho umubiri wayo ukadevelopinga abasirikare bo kwirwanya nta niyo virusi nta vaccine mubateye. Ese ibyo nabyo murabimonitoringa, nabyo murabibayinga nka option ishoboka kugira mwareka abantu bakandura mugaproteja abari vulnerable cyane, ariko abandi bakayandura nk'uko tubibona mu bihugu bitandukanye, Swede, none za Tanzania, Burundi, mu Rwanda. Iyo option nayo murayitekerezaho nk'abahanga?
hari ikintu twatangiye muri laboratoire yacu hano mu Rwanda, ni ukureba ubwoko bwa virusi abantu dupima baba bafite. Ni ikintu ubundi twaragikoraga ku zindi ndwara nka virusi itera sida, tukamenya ngo yafite virusi yo mu bwoko ubu n'ubu, ku buryo ushobora no kumenya umuti umuha ugabanya ubukana bwayo. Kuri covid ntabwo twahise tubikora kuko byasabaga n'ibikoresho n'ubuhanga mu mezi yashize tutari dufite. mwarabugize uyu munsi twarabitangiye, turi kubikora. Turi kubikora ku buryo niba hari umuntu twasanganye covid, hakaba hari n'undi twapimye muri iyo minsi, dushobora kubwira ngo iyi covid ni ubwoko ubu n'ubu, kuko irihinduranya. Ishobora no kugera kuri wowe ikaba gikatu kurusha uko yari iri ku wundi. Ibyo rero ni nabyo bisobanura uburyo ubudahangarwa bw'umubiri bwitwara bitewe na virusi n'ubwoko bwakwanduje. Kucyo wari uvuze rero, tubareka abantu bakandura tukarinda abarwaye abashobora kuremba. Ibyo hari ibihugu, wavuze ibihugu byabikoze, ariko hari n'ibyabikoze bisubira inyuma birabireka. Okay. Kuko byababanye bibi cyane. Okay. Ubu rero covid ahantu igeze ni nko kuyitinza kugira ngo tuzabone bya birwanisho bifatika harimo n'urukingo. Kureka igakwira mu bantu bose, ngo haye imibare y'abantu tumaze gupfusha ni abantu bari mu byiciro bitatu. Ni abantu bakuru bafite imyaka yigira imbere, ndavuga nka 65 kuzamura. Ni abantu bari bafite izindi ndwara z'umutima, bafite isukari, bafite kanseri, bari kuri dialyse. Ni abantu bafite umubyibuho ukabije. Ibyo nabyo reka mbivuge kuko nigeze kubyandika, abantu babigiraho impaka bati ubanza ari nko kwibasira abantu bifitiye ibiro byinshi. Ariko ni ukuri covid, uko ibiro biba byinshi niko covid ishobora kukugiraho ingaruka iyo ugeze mu cyiciro cy'abo twita obese. Abo twabonye twavuye bose byaragoranye cyane, buryo no mu bitabye Imana bakiri bato, burya imyaka yabo abantu babonaga bati umuntu yitabye Imana akiri muto, ariko mu by'ukuri wasangaga afite ubundi burwayi bukomeye, ariko ukanasanga afite n'icyo kibazo cy'ibiro bikabije. Turetse rero ngo abantu bakomeze ubuzima, ntiduhagarike, nta gapfukamunwa, nta ntera, nta mabwiriza, ntaki. Abo bantu ni benshi, ni benshi. Abarengeje iyo myaka nakubwiye barasaga miliyoni. Abafite izo ndwara nabo ni benshi cyane, kwa muganga barahahora benshi baza gufata imiti. Ndetse n'abafite ibiro byinshi nabo nawe ujya ubibona, nabo ntabwo ari bake. Ese abo bantu bose twakwemera ko covid, ese tunavuze ngo tubarinde, turabarinda dute ko bari mu miryango yacu? Okay. Naho rero ihurizo riri, ari nayo mpamvu tugomba kwita ku guhagarika ko iba aho tutakifite, iba yakwirakwiye. Okay. Urakoze cyane Dr. Ngiye kubaza akabazo gasa nkaho gasatira kanyuma. Wenda tuzagira, twakwifuje ko twagira n'ibihunde tukagana ko abantu benshi bakenera kumenya amakuru menshi cyane, wenda mukagira n'umwanya muto nk'ubu ngubu n'umuntu ntakubaza ibibazo byose yakabariza abaturage kugira ngo wenda basobanukirwe. Ariko nihamara kuvumburwa, twumvise yuko iyo rapid test, ubwo ibyo bipimo byihuta bitanga ibisubizo mu gihe cyihuse, biramutse bibonetse, kuko ubu ngubu numvise ko icya 82% urwo rwego ntekeza ko mu rwego rw'ubuvuzi, niba accuracy igeze kuri 80%, ntekereza yuko gishobora gukoreshwa, sibyo? Kirakoreshwa, icyo cyiza cyane, kandi nacyo turagikozaho imitwe. Ubwo byose turabitegereza. Nibiza muzareka abantu bose bisubire mu buzima, abantu bagira utubari banywa inzoga, abantu bishime, kuko n'ubu ngubu nyakubahwa Dr. hari ibibazo mutatekereza biri bya trauma, depression, abantu bafite
bamwe babuze akazi, bizinesi ntizigenda, abanyamupira ntidukina, ibibazo biri aho ngaho nagahishyi. Muravura wenda covid, ariko izindi ngaruka ziri psychological zikurikiranye na covid zo mwiteguye mute guhangana nazo? Ese izo rapid test ziboneka muzarekura abantu basure mu buzima bwabo, wenda bambare utwo dupfukamunwa, bakarabe nk'ibisanzwe, bagire social distancing, ariko nibura basubire mu kazi? Ntekereza ko zitazaza guhindura uburyo twirindaga icyorezo cyane, ariko hari ibyo bizafasha. Amahina icyo bizafasha ni iki? Uyu munsi umuntu ugiye gukoresha ibirori, ugiye gukora ubukwe, arasabwa kwipimisha kugira ngo akusanye abantu, azi neza ko ntabwo ubukwe burangira bose barwaye. Ya mafaranga mwavugaga nayo ni menshi cyane pe, ku buryo bivuga ngo n'abitabira ibyo birori ntabwo baba ari benshi, bitewe n'icyo kiguzi nyine kibagabanya. Nta n'uwitabira, hari afata akayagutwera ubundi ntazi yagutwerera igipimo ariko iyo rapid test icyo ishobora kunganira ni uko niba igipimo cyaraye amadolari 50 kikaba kibaye amadolari 10, urugero mfashe, yego, bya birori byari kuzamo abantu 5 cyangwa 10, gishobora kuzamo abarenga. Bityo cya kibazo wari umbajije uti ubuzima buraza gusubirana gute, bikagenda bityo. Turanatekereza ngira ngo tumaze kugira ibiganiro na Minisiteri ishinzwe siporo ku bijyanye n'amarushanwa, ariko abantu bapimwe byizewe. Ariko nyakubahwa Dr. ikipe y'umupira w'amaguru nibura ufite staff barenga 40, abo bantu babishyira amadolari 50, ukazahemba abantu, ukabacumbikira muri lokale barimo barya banywa. Utekereza yuko ikipe yabishobora mu Rwanda ni iyi? Nubwo yaba ari leta yifasha yayivaho. Biragoye, niyo mpamvu ngira ngo bitaranatangira, ariko ubwo ndabihuza n'ibyo twizeye biri mu nzira. Ariko wenda muzadohore, kamvuge nk'umuntu utunze ikipe y'umupira w'amaguru, nibura icyo gipimo mufite cya 80%, muba aricyo muduha dukoresha kuba staff bacu, nibura basubire mu kazi, tureke kubahemba bicaye. Okay, ibipimo bya 80% nibyo twari twazanye, twakorera igerageza, twanahaye no ku bitaro dusa nk'abasuzuma. Ntabwo twateganyaga guhita dukwirakwiza byinshi, kuko niyo ubushakashatsi bwacu bwasaga nk'ubutararangira neza. Ubu rero navuga ngo natanze igihe dutekereza ko byaba byamaze kurangira nko mu kwezi kwa 10 niho tubona ko izi antigen rapid test zaba zatangiye gukoreshwa ahantu henshi, ndetse natwe tuzibona nk'inyunganizi ikomeye. Icyiza cyazo nyine ibisubizo bigaragara mu minota hagati ya 15 na 30. Urumva ko ari byiza? Ni byiza, natwe muri laboratoire bitugabanyiriza akazi ko gupima, kuko kiriya gipimo kindi gitwara amasaha menshi cyane, kandi noneho kigatwara n'ikiguzi. Ikiguzi ntabwo ari ukuvuga ngo nuwo tukishyuza, nibikigendaho. Reagents irahenda cyane. Nabuze kubwira ngo u Rwanda nicyo gihugu kikigurisha make ku isi. Nakubwira n'ibiciro by'ahandi turabizi, nta na hamwe kijya munsi y'amadolari 100. Ariko nk'i Burundi nabo bakigurisha 50. Hari aho tutamenya neza igipimo gikorwa, kuko hari n'abakita gutyo, byagera aha twagisuzuma tugasanga ibindi. Tuze kureba tunamenye ibyo bipimo ibyo ari byo, ariko mu by'ukuri ni igipimo gihenze cyane, kigoye gukora, gica mu nzira zivunanye cyane, ku buryo tutabona ko ari igipimo kizakoreshwa igihe kirekire muri ubu buryo. Ari nayo mpamvu nyine ibyo byihuse biri gukorwa. Hanyuma rero kadusoze tunagushimira umwanya uduhaye nk'ibisanzwe, kandi turafatanyije muri uru rugamba turimo, kandi turizera kuzatsinda. Murakoze cyane namwe, akazi mukora turagashima. Tugomeze turwanye covid. Murakoze cyane Dr. Arakoze cyane Dr. Sabe. Ibisobanuro byinshi cyane bitunguranye, kuko ntabwo twari urumva ko ibyo twibazaga twebwe ntabwo turi abahanga muri ibi.
ariko abahanga ariko tugize amahirwe abahanga bose bakamera nka Dr Sabe nibura bakagira ubushake bwo kwigisha rubanda byaba byiza kurushaho mu by'ukuri twumvishe byinshi cyane. ikintu gihe Dr Sabe mushimira ntabwo ari muri babandi umuntu ajya guhiga unababure wagezeho wari uri no kubareba. Okay, reka tumushimire kandi hari n'ibyiringiro byinshi. Urabona ko bimwe twavuga bya rapid test igiciro cyo gupima covid kiri hejuru pe nawe arabyemera kiri hejuru, ariko ndumva kandi ugene no ku bushobozi bw'umuturage busanzwe kiri hejuru, ariko iyi rapid test iramutse ije ikiza ngewe impamvu nyikunze n'impamvu na Yesu sitagaho burya kame natekerezaga ubuse dufite abahungu dukoresha muri ibi bya siporo turi hafi gutangira aba bahungu bazayapimwa wenda ko bakina buri minsi barabapima gusohora amafaranga na gutyo bisobanuye ko iki niba gishobora gutanga rizirita mu minota 15 bajya bapimwa nibura umunsi umwe cyangwa amasaha runaka mbere ya match bitanaheza urumva ko ni ibintu byiza cyane. Muri kaminuza bari gutegura uburyo bwo kwicara bashobora bagiye kujya kwiga bizatuma nta munyeshuri uhura n'imbogamizi zo kutajya kwiga kubera igiciro cyo kwipimisha. Ni byiza cyane twagize n'amahirwe tuba turi kumwe na Dr Sabe waduhaye ibiyunganizi ikomeye cyane gukangurira cyane cyane abakunzi ba Gasogi bo muri Réseau Integre kwibuka yuko mugomba gutanga membership zanyu iguha uburenganzira bwo kwicara muri VVIP ukajya no muri lounge. Lounge ni handi wijira ugafata icyo kurya n'icyo kunywa wicaye neza mu mutuzo. Yes. Undi ati icyo kintu mukoze ni cyiza cyane nibyo abantu bakeneye gusobanukirwa uko indwara iteye kandi abantu bakamenya n'amategeko yashyizweho yo kwirinda bifasha abantu kubigira ibyabo naho kubwirwa amategeko gusa babifata always nk'ibintu ngo bya leta biraho ngaho. Ibyo birori turabikurikira twishimye cyane kuko wenda natwe ejo tuzatera ikirenge mu cyanyu mutabaruka natureke nta mugabo utagira ideni intangiriro ni iyi ngiyi kandi ndabizi ko nawe Kenisi uradukunda cyane nge nta kibazo ngerana namwe kabisa. Okay, undi ati arabwa ngo sinzabagore ngo kuri Olivier undi ngo kuba ndisiko Dr ariko twumva ngo abantu bajya mu bukwe baripimisha ariko bagiye mu isoko ntibipimishe byo abyumva ate kandi mu bukwe ari bake cyane banahanye intera ugendeje nawe mu isoko babisiritanaho urumva wenda yaza kutubwira atwandikiye wenda. Undi ati turabashimiye cyane ku kiganiro mujyanye na Dr Sabin ati ibinyamakuru tubibonye inkuru zo kwandika nuko uko abivuga burya bukira makuru kiri mu murongo wacyo. Undi ati morning uwo muganga ndamukunze y'abaganga bose bameze nkawe ndabashimiye kutubariza amakuru nitwa Gatete nkunda analyse zanyu wowe na KNC nuko nawe abivuze. Ariko Dr yakurikiwe cyane cyane ndabona ni benshi cyane. Uyu waravuga ati Dr Sabin avuze ukuri kose. Undi ati rapid test irakora neza muri Denmark niyo bakoresha ngiye ku kazi bamaze kuyidukorera kabiri n'umuntu muri Denmark. Okay, niboneka uko biri kose bizoroshya ibintu cyane ndatekereza ko ari bizahira. Undi ati bya covid byo mujye mubireka ati haba hari mubwira ntabwo kandi tumuhamagaye live tutanamuteguje akadusobanura rwose ntawe twamuteguje kabisa ntabwira uburimo pe. Undi ati kuri ubwo buryo bwa rapid test ya covid-19 muzasobanuze neza yako basobanuye ati irakora hari ibigenderwaho iyo basanze umuntu ari positive barabyemeza ariko basanze umuntu ari negative bahita bakoresha PCR kuko rapid test ishobora kubona gusa coronavirus igeze kuri level runaka bivuze ko na virus ikiri nkeya ntabwo rapid test ishobora kuyibona. Okay. Nibisobanuye n'umuganga? N'umuganga ibyayo byose ndabona ari umuntu w'umuganga nawe. Hano warugira ati mwaramutse neza ati nkunze uburyo Dr Sabe asobanura ibintu kandi adahahamura abantu ati ntekereza yuko oya n'umuhanga cyane ko Dr Sabe bikunze tuzagera iyo tujya kandi covid ntizahoraho ariko ntekereza ko agapfukamunwa ko kafite akamaro cyane cyane ku bijyanye no kutanduzanya ibicurane undumva umuntu akagumanye ariko bitari itegeko ntacyo byaba bitwaye ati nihabone ku rukingo ibyo by'itegeko by'agapfukamunwa bazabivaneho ati se ubundi batanabikuyeho twabona abapolisi bazajya birirwa bahagaze bacunze agapfukamunwa ati n'ubundi it is a matter of time. Okay. Ndabona amasaha rero hari ikiminota tubwira uyu ngara tubwira ati aruvuga ati KNC mwaramutse ati intare y'akanwa rwabwiga ni kuri TV1 yego ku isaha ya saa 8 sibyo saa 8 muza kubona intare y'akanwa rwabwiga
irimo rwose itontoma itontoma kabisa kabisa niko bimeze. yivuga hariya urumva ubwo rero muze kurya muri benshi ariko nagira inama cyane cyane wenda nk'abakinnyi mukina mu gisata cya defense no mu bwugarizi ko bitegura muza cyane gukurikirana muri benshi mukareba barebe urubategereje murebe urubategereje twagiye yes